iteraniye muri village Urugwiro iyobowe na Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Inama y'abaminisitiri yagejejweho imiterere y'uburezi n'amavugururwa y'ingenzi akomeje gukorwa kugira ngo abaturage bose bashobore guhabwa uburezi bufite ireme kandi bagire uruhare mu iterambere rirambye. Inama y'abaminisitiri yagejejweho ibijyanye na gahunda ikomeje yo guteza imbere inganda, guhanga imirimo no guteza imbere ubukungu. Inama y'abaminisitiri yemeje politiki y'igihugu y'isanzure igamije ihiganwa mu by'isanzure no guhanga ibishya. Inama y'abaminisitiri yemeje umushinga w'itegeko rigenga uburyo bukoreshwa mu gucunga inyandiko z'agaciro, amasezerano mu by'imari yemewe n'amasezerano yihuza bwishyu. Inama y'abaminisitiri yemeje itangwa ry'ubwenegihugu nyarwanda. Inama y'abaminisitiri yemeje amateka akurikira: hari iteka rya minisitiri ryerekeye iyandikwa ry'irangamimerere, iteka rya minisitiri rishyiraho uburyo bukurikizwa mu guhindura izina, iteka rya minisitiri ryerekeye ibishingirwaho kugira ngo umwana ahabwe ubukure, hakaba n'iteka rya minisitiri ryerekeye isuzumangaruka ku bidukikije n'imibereho y'abaturage. Inama y'abaminisitiri yemeje abahagarariye ibihugu ku rwego rwa ambasaderi bakurikira: Madamu Erika Ilonka Alvarez Rodriguez, ambasaderi wa Repubulika ya Dominicani mu Rwanda afite icyicaro muri Afurika y'Epfo; Bwana Abdelkerim Ahmadaye Bakit, ambasaderi wa Repubulika ya Chad mu Rwanda afite icyicaro i Brazzaville muri Repubulika ya Congo; na Bwana Paul Molong Akaro, ambasaderi wa Repubulika ya Sudani y'Epfo mu Rwanda afite icyicaro muri Uganda. Inama y'abaminisitiri yashyize mu myanya abayobozi bakurikira: muri komisiyo y'igihugu y'amatora, abagize inama y'abakomiseri: Madamu Oda Gasinzigwa ni perezida, Bwana Kizito Habimana visi perezida, Madamu Fortune Nyiramadirida komiseri, Madamu Nicole Mutimukeye komiseri, Madamu Karine Umwari komiseri, Bwana Jean Bosco Mutijima komiseri, Bwana Faustin Semanywa komiseri, Madamu Françoise Kabanda Uwera komiseri na Madamu Judith Mbabazi komiseri. Mu rwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB, Colonel Pacifique Kayigamba Kabanda ni umunyamabanga mukuru Secretary General. Mu kigo gishinzwe ubuzima mu Rwanda, Madamu Jeanne Umuhire umuyobozi mukuru wungirije. Mu rwego rw'igihugu rushinzwe imyuga n'ubumenyingiro, Madamu Nasi Agaba Bisengo Deputy Director General. Muri Minisiteri y'Uburezi, Bwana John Bosco Nkuranga Strategic Projects Implementation Unit Coordinator. Muri Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi, Bwana Dorian Cyubahiro Chief Technical Advisor. Mu kigo cy'u Rwanda gishinzwe ingufu za atomike, Dr. Joram Ndayishimiye Head of Nuclear Technologies and Research Development Department, Captain Agnes Mutoni Head of Nuclear Safety and Security Department, Engineer Alexis Ruhinda Manager of Research Reactor Division, na Engineer Yves Butera Manager of Nuclear Power Production Development Division. Muri serivisi z'ibiro bya Minisitiri w'Intebe, Madamu Chantal Tuyishimire Senior Policy Analyst, Madamu Françoise Ligena Policy Analyst, Bwana Oscar Uwayo Policy Analyst na Madamu Ornella Rwanziza Policy Analyst. Mu bindi, Minisitiri w'Ingabo yamenyesheje inama y'abaminisitiri gahunda y'ibikorwa bigamije guteza imbere imibereho myiza y'abaturage yatangijwe ku itariki ya 17 mu kwezi kwa gatatu bikazamara amezi 3. Iyi gahunda ngarukamwaka ikabikorwa ku bufatanye bw'inzego z'umutekano, ubuyobozi mu nzego z'ibanze n'abaturage. Minisitiri w'ikoranabuhanga mu itumanaho na innovation yamenyesheje inama y'abaminisitiri ko kuva ku itariki ya 3 kugeza ku ya 4 Mata 2025 i Kigali hazateranira inama mpuzamahanga ku ikoranabuhanga ry'ubwenge buhangano muri Afurika. Minisitiri w'ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu yamenyesheje inama y'abaminisitiri imyiteguro yo kwibuka ku nshuro ya 31 Jenoside yakorewe Abatutsi
bizatangira ku itariki ya 7 Mata 2025. Mata n'ukwezi gutaha kwa 4. Minisitiri w'ubucuruzi n'inganda yamenyesheje inama y'abaminisitiri ko kuva ku itariki ya 28 kugeza ku ya 29 Mata i Kigali hazateranira ihuriro nyafurika ry'urugaga mpuzamahanga rw'abanyamwuga mu byerekeye gucunga ibikoresho no gutwara abantu n'ibintu. Minisitiri w'imari n'igenamigambi yamenyesheje inama y'abaminisitiri ibi bikurikira: kuva ku itariki ya 6 kugera ku ya 9 Gicurasi uyu mwaka i Kigali hazateranira inama y'abacungamari b'umwuga ku mugabane wa Afurika. Naho kuva ku itariki ya 26 kugeza ku ya 30 Gicurasi uyu mwaka i Kigali hateranire inama y'ihuriro nyafurika ry'ingaga z'abagenzuzi bwite b'imari. Bikorewe i Kigali ku wa 26 Werurwe 2025 n'itangazo ryashyizweho umukono na Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente. Nyeshejwe ibijyanye na gahunda ikomeje yo guteza imbere inganda, guhanga imirimo no guteza imbere ubukungu. Hazashimangirwa inzego z'ingenzi zirimo rwo gutunganya ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi, gutunganya impu, gukora imyenda n'ubwubatsi hagamijwe guteza imbere ibitunganyirizwa mu nganda, kureshya ishoramari ry'abikorera, guhanga imirimo no kongera ibyoherezwa mu mahanga. Hazashyirwaho ikigega cyo gushyigikira urwego rw'abikorera PSSF hagamijwe gufasha inganda zitunganya ibicuruzwa n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Ibyanya by'inganda bizongerwamo ibikorwa remezo by'ingenzi. Mu burezi, buri mwaka Minisiteri y'Uburezi isuzuma intambwe imaze guterwa mu burezi hagamijwe kunonosora ibikwiye kwibandwaho no kunoza imyigire n'umusaruro uva mu burezi. Uyu mwaka hazakorwa ibi bikurikira: hazakomeza gushorwa imari mu kubaka amashuri, gukundisha abana ishuri no kongera ikoreshwa ry'ikoranabuhanga mu mashuri. Mu gihugu hose hakomeje gahunda yo gufasha abarimu kwiyungura ubumenyi mu rurimi rw'Icyongereza ku buryo abarimu bose bazagera ku rwego mpuzamahanga mu bumenyi bw'ururimi, bityo babashe kwigisha uko bikwiye. Hazashyirwaho gahunda yihariye yo kwigisha abanyeshuri bafite imyaka irengeje icyiciro cy'amashuri, barimo ndetse n'urubyiruko rwataye ishuri, bahabwe ubumenyi n'ubumenyingiro bw'ibanze mu myuga n'ikoranabuhanga bizabafasha mu kubona imirimo. Muri politiki y'igihugu y'isanzure, politiki y'igihugu y'isanzure igamije guhanga ibishya mu by'isanzure no kwihutisha iterambere ry'ubukungu bw'igihugu mu buryo bukurikira: hashyirwaho ibikorwa remezo bya satelite n'iby'isanzure mu rwego rwo guhindura u Rwanda igicumbi cy'iby'isanzure mu karere, hifashishwa ikoranabuhanga mu by'isanzure mu guteza imbere ifatwa ry'ibyemezo rishingiye ku makuru yizewe mu nzego z'iterambere ry'ubukungu n'imibereho myiza, hashimangirwa ubufatanye no guteza imbere ubumenyingiro mu rwego rwo kureshya ishoramari ry'abikorera n'ubumenyi bw'imbere mu gihugu. Muri serivisi z'irangamimerere, impinduka z'ingenzi ziri mu mateka mashya agamije kunoza imitangire ya serivisi z'irangamimerere zegerejwe abaturage, zikaba zegerejwe abaturage ku buryo bazibona ku mavuriro abegereye, harimo izo kwita ku bagore batwite no kubyaza, bazibona kandi no mu nzego z'ibanze. Site zo kwiyandikishirizaho zongerewe ziva kuri 446 zigera ku 3220, harimo utugari, ibitaro na ambasade z'u Rwanda mu mahanga. Hari guhindura amazina bizajya bikorwa hifashishijwe ikoranabuhanga kandi byemezwe bitarenze iminsi 30. Ibyo ngayo rero amakuru ku by'ingenzi mu byemejwe n'inama y'abaminisitiri nk'uko bigaragara ku rubuga rwa X rw'ibiro bya Minisitiri w'Intebe.